warambuye bakari iki sida sida nyugute byo sida oyo sida Seivuga sosiyete indaya ubusha de developpement a witonde uri imbambi twa fusha muka oge ni cye cya ukunda kubwira imana mana nonje nagikoze mbabarira icyacyo busambanye kiniga kiramfashe umvese sheri Nicyo kunda kwihana. Ndo mukuba baye umustari ukabuta udafite ingeso z'abastari utishyiraho amatatuaje wambara ibintu by'amaherena wambara ibya igoro wambara ibintu. Mwashya utatuaje. Reka nkubwire. Aburete bete biriya. Aburete ndugo. Aba nyombe warete. Tatuaje je bashije. Wacha mwika uri. Nje bashije. Uzima wa bataka buri mukaje mutatuaje. Ai! Ngaho mumbwire presidence mu Kinyarwanda. Presidence? C'est mon village de Guirora. Il y a une monnaie. Il y a une sida. Et c'est lié à la privacy. Privacy, Wanyu se muracyarje mbwa nka kera amba naguhereye iyo mba rye mbwa Jesus Tatwite aha ko ntayo mbona nago nyine waye no soye mbona gute nyine nipimye nsanga ndatwite nyine wowe wipimye wese wabaye muganga ndanga imisungi ubwegetse Ni ukukora mu kabari umuserifere wabaye muganga. Se iyo iyo umukobwa buze imihango abagomba kwitestinga. Yes ko ari byo yakoze. Eh, wabuze imihango ujyamo? Iyo umuntu abuze imihango ari umukobwa kandi ni ukoze umukobwa ajya mu mihango, biba bimeze bite kuko ntabwo torosha aha ngaho uyishake. Umu ujyamo nyine y'ubukwe. Y'ubukwe. Wamba bari yego. Ngo wabaye iki se nyine kiye cyo nyine. Wanteye inda turi. Inda waguteye inda. Kwese buranyakaje. Nje naguteye inda. Nise wacunze neza ubona uratwira. Akusika ari byo. Ibintu byabaye kuri Maria nyina wa Yesu nawe bishoko byakubayeho. Inda kit. Kwera kwera. Nyakso. Yewe. Warabikoze. Cacekana. Yaguteye inda. None ayikunye. Ni mu bugita. Ukuri ko yigora gusa imba nkingi yigutera indi. Akanyanga mu mutara ndakuru. Ibo ndagaca muntu mu kwizi kimboge gizi imitsi zagoswe ari bwomaze kubibona. Ndebe ceceka we. Ntabwo mungu wanjye aterinda. Nyereza kuramo. Ndagwanyo ko muvugane. Nanje kongeraga izanyo ko areka nka muguha mukavugana. Ngumena abantu matwe. Igwa we icyo kibazo naracyumvise. Indo suvuga gake. Wajya mutanye isezerano no kuvuga. Nzavuga n'uzashaka kuncecekesha. Azamenye ko azapfa boroga. Setu. Cya kintu wavuze ubushize cyo giteye ubwoba. Cyo gupfa batarangije. Nese ubundi nakuboroga nakutarangiza byose ni kimwe. Hanyuma ubusambanyi bumuvugwa ahubwo. Ubusambanyi muvugo rero sabe turaziranye cyane tumaze imyaka itatu dukorana. Ubusambanyi ntabwo nzikire niba bwiza uyu munsi, ariko ikintu nzi ni uko umugore wese akoresheje yamubwenge ikibazo afite amugira inama yo gukora divorce kugira ngo abone ukuntu amwihererana. Kugira ngo abone uko amusambanya. Sindi kumubeshyera ngewe sabe twarakoranye turakorana cyane. Urakoze cyane.
sha nukuri kw'Imana ndagucomeka mu ira machine naje ibintu sabe yankoreye ntago ngomba kubicecika nubwo mbere nje mumbonye ndira kuri kamera tu urumva ndio nabwiraga by'i story y'umuntu wadohaye gift yatwereje zino gift ariko buri wese ashyiramo amushyiramo igihumbi cy'idolari tu wenda mu manyarwanda ni nka miliyoni tugereranyije abisigira Sabe ngo azabiduhe tu Sabe ayo mafaranga arayarege arambwira ati Kadafi baguhaye gift nayiguhaye nta kintu kirimo ariko hari harimo igihumbi cy'idolari cya gihe nari mfite wenda akabazo nahise nyakoresha ariko uze kunsanga ahakorera hariya kuri Galaxy Hotel ndahamusanga ahita yansubiza tu ahita mpereza igihumbi cy'idolari ibyo bintu iyo mbyibutse mba numva njye bindijije ni umuntu ugira umutima mwiza ibaza umuntu ugira uwo mutima mwiza urumva ukajya kumva ukumva umuntu uyu mukobwa yikundiye umusore w'umukire ukumva abantu bamuzanyeho amagambo wa mukobwa we ngo ukunze uriya musore w'umukirenga amafaranga ntagakuri ibyishimo amafaranga ntagagura ibyishimo ubukene se bwo burabigura Ndi nakitira mu mukiri aho kurerera ku igare naririra muri Benz. Kunzi yagira ngo amuhe rwa rutoki bavuganye yewere yanye ngo rengo rwa rutoki ngo ruba mu mutsi korera mu mutima ntabwo bizi ariko birashoboka. Ati ni murebe rero ni murebe ati mukunzi wanjye nguyu ati kandi kintu kizeho ni ikimenyetso kizahora kibengera n'iteka ariko mama ariko mama mashimeshi sinzi impamvu mudakoma amashyi ibyiza n'ibingibi nimwongere muhoberane abari aha ngaha bakoma amashyi bahuze n'ibiganza impundu zivuga urwunge muri uyu muryango wawo ko ushaka n'ubuye ariyeri mu kiriya cyangwa ari mu isi njye ntabwo ni nyoko ariko ni umwamama njye ni nyoko yewe yari mmanya giso ntabwo ni nyoko urabona dusangiye uyu muhungu wawe umuhungu wawe hari ibibazo twa dufitanye njyewe umuhungu wawe yanenda aranyuka umva ahubwo mwishu ese wana uyu mubebe bine mbona avuga arabizi nanjye n'uyu nguyu nyagisi wenyine ntabona umwana ngira yanteye inda nyine ni unanga senda ziba uratera inda umva nkurabura yanteye inda wayobye cyane ngo wayobye aho kunyura hasi cyane noneho ikindi kintu namurabaga ubwo niba ugiye kukubwira uzi ka gasani twemera kakandira dutayemo noneho nyumvira yipikadu wayo harimo ingoma neza ujya kubaza ikibebe ntidufite se ingegera zambaye neza dufite ingegera zambaye imyenda igera ku birenge kandi ari indaya iwanyu se muracyarya imbwa nka kera amba naguhereyeho iyo mba ndya imbwa Kwande muno ayo guteza ubwo ati ni wande waje uvaye binga gutya Mba tugira buri wowe nago sharira Wandi tuba turi gutya uzagira siba ntatu kure mukuru wawe yanteye inda ariko mu abahungu banye nago batenda batera amahoro Siba Inda kit kwera kwera Wese Abana batera mahoro nago batenda amusenze. Urumva umuntu w'umubyeyi nka? Wagira ngo ubwire. Ni yakangaje barata. Banza umurabure ngo bareke ko tujya kubona kino gihungu. Wari uhubuje mo zingahe? Ubundi yagute ura inde yagutera yiko na cyane nago ikunda. Kandi nkayo irahari ndatwite. Ndabona nibwo natwite. Kugira ngo no mwana wa katanu mubwire ngo waramuse. Nakuye menye wa kintu. Enya zose hasi hasi. Sunda mwanguvu.